Reka nkwifurize gukomeza kugira impagarike n'ubugingo ibihe byiza cyane ukomeje gukurikira EM Sport TV. Uyu munsi tuje hano imbere yawe kugira ngo tugire byinshi tuganira birimo biravugwa mu isi ya sport. Iyo nitwa Jean Domax. Uyu munsi hari inkuru iri gucaracara, inkuru iri kuvugwa cyane ya Etienne Nzinga Ruvumbu nyuma yo gutsinda ikipe ya Police igitego cyiza cyane, ariko celebration yiwe ntabwo ivugwaho rumwe. Turaza kuganira na bamwe mu nzobere batubwire ese ira celebration ivuze iki, ifite izihe ngaruka kuri we, ifite izihe ngaruka by'umwihariko kuri football, kuki ubundi yagira ingaruka. Turaza kandi no kugaruka na none ku yandi makuru arimo aracaracara hano hanze y'u Rwanda, aho by'umwihariko tugaruka ku mpanuka yahitanye Kelvin Kiptum, umukinnyi wa mbere ku isi muri marato, ndetse n'umutoza we ukomoka hano mu Rwanda witwa Gervais Hakizimana, ukomoka hano mu Rwanda. Turaza no kuva aho dugaruke ku gikombe cya Afrika cyaraye cyegukanywe n'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire, yazamutse iri mu kipe zitwaye neza mu zatsinzwe, ariko itwaye igikombe ibikoze nk'uko Portugal yabikoze mu mikino ya Euro. Turaza kubigarukaho. Dusoreze kuri Arsenal n'ikipe ya Manchester United mu mwanya w'Uburayi, zitwaye neza nyine muri iyi weekend. Munyemerere duhere noneho kuri Saga Ruvumbu na Rayon Sport, ndetse of course ibijyanye n'umukino nyine Rayon Sport yatsinzemo Police ibitego bibiri kuri kimwe. Murabyuka ko ejo bundi mu mikino y'igikombe cy'intwari ikipe ya Police yasezereye Rayon Sport, inatwara igikombe itsinze ikipe ya APR. So ku munsi w'ejo rero Rayon Sport yaravuze iti ntago twasubiramo amakosa twakoze mu mikino igikombe cy'intwari wa kimwe cya kabiri. Birangira yikosoye itsinda ibitego bibiri, icya Prince ndetse n'icya Ruvumbu. Icya Ruvumbu impamvu kigarukwaho ni cyiza, ariko si yo mpamvu yonyine impamvu kigarukwaho yindi ni uko ari igitego yatsinze nyuma agakora celebration irimo gupfuka umunwa ndetse no gushyira urutoki mu misaya. Celebration isa neza n'iy'abakinnyi b'ikipe y'igihugu ya Congo bakoze ubwo bari bari mu mikino y'igikombe cya Afrika mbere y'umukino bari kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu. Ku munsi w'ejo Ruvumbu yarabikoze. Turi kumwe ku murongo wa telefone n'umwe mu banyamakuru b'inararibonye, akaba yitwa Aime Niyibizi, agiye kutuganiriza muri make atubwire uko yabibonye, icyo bishatse gusobanura ndetse n'icyo bivuze kuri football. Tuzi celebration muri ruhago zagiye ziteza ibibazo. Hari celebration abakinnyi batandukanye mu gihugu cy'Ubudage bakoraga imeze nk'iyo Hitler, nka geste ya Hitler, icyo gihe abakinnyi barabahanaga. Hari celebration tuzi ya Edinson Cavani yo gusa nk'ukuye umuheto mu rwubati agahita arasa, ibyo ntago byemewe. Hari n'izindi celebration zindi barasi buri wese aserebura bitewe n'icyo ashaka kuvuga cyangwa se n'ubutumwa ashaka gukora. Hari na celebration zirimo kwishimisha cyangwa se kuzana udushya. Hari siyu ya Cristiano Ronaldo, hari yo kuzamura kurambura amaboko n'ubundi yazanywe na Cristiano yijude Bellingham akoresha, ni Cristiano wezanye bwa mbere ari mu ikipe ya Manchester United ubwo batwaraga Champions League. Ariko nanone hari celebration itavugwaho rumwe ifitanye isano na politike yakozwe na Etienne Nzinga Ruvumbu ku munsi w'ejo. Turi kumwe na Aime Niyibizi, ni umunyamakuru ukomeye cyane wa Fine FM. Wiriwe neza Aime Niyibizi? Wiriwe neza cyane Max. Amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi ni meza, ni i Kigali njye nawe tubanyemo. Maze igihe ngukwepa. Ariko ngira ngo naguteye inda. Cyangwa twaraziteranye. Aime, uri umwe mu banyamakuru basesengura cyane football hano mu Rwanda n'indi mikino. Ku munsi w'ejo Rayon Sport yatsinze ikipe ya Police ibitego bibiri kuri kimwe. Mbere yuko tujya kuri saga y'igitego na celebration bya Ruvumbo, ni umukino Rayon Sport ubona yaratsinze ikoresheje izihe mbaraga yigaranzura Police yari imaze icyumweru kimwe yisezere mu gikombe cy'intwari? Yes, urakoze Max. Ngira ngo ni Rayon Sport n'ubundi mbere ko n'umukino natangira yahabwaga amahirwe kuko n'izindi nshuro baherukaga guhura, ariko idahabwa amahirwe siti n'ubundi yarayitsinze muri shampiyona anahera kuri icyo ngicyo, kuko hayo ni ikipe n'umukandida ku gikombe cya shampiyona inshuro zose shampiyona igiye gutangira. Mu gihe ikipe ya Polisi yakoze ibishoboka byose uyu mwaka inongeramo n'izo nzima z'abanyamahanga, ariko ugiye kureba muri finzeno ya shampiyona uko yagiye ikura n'iki byose, ntabwo byagiye
biha rya zina cyo kuvuga ngo no mukandida ni nkuko kwa Musanze iyo umuntu weje ari bizi ko ni yari do or die game ni match bagomba gutsinda uko byagenda kwa cyangwa amataka muri kurusakirikare koko ikoso ryose bazakora barabizi ko apere zashyiramo amanota menshi ubu natandatu bafite kirano cya Etoile de l'Est apere ni yishye amahirwe gutsinda match nkiyo bikaba byahita bigira amanota 9 urumva no gukora irindi koso ko na apere yarayitsinze byagomba kwikostinga bikomeye Rayon Sports rero technically ubona ko harukuno burundona buryo buri technique ndetse no buri tactique sigahe yidibo amakosa yikora muri phase ya cyane cyane mu mpera zayo bayakozeho cyane nyuma kuri umutoza mushaje Julien Mete navuga ko hari ko cyangwa cyaro guhuza ubona kuri kuza muri squad kugeza nubwo n'abakinnyi abenshi bafite impungenge ko bataza ngo babe abastata babo bakinnyi beza bari gukina kabona ni beza urugero nk'aba ba Roger bano ba Aimable donc ikintu na police n'ikipe ifite squad nini kandi nziza ishobora gukompeta afite umutoza w'umuhanga nk'amashami bisaba yuko naguye umwanya kugira ngo ikine muri zone yawe nibyo babashije kumetereza kandi babibyaza umusaruro nubwo harimo n'utundi tuntu twavuzwemo tw'imisifuro ariko mainly urebye kuri score final ni Rayon Sports nyine yari yiteguye match tactically ndetse umujyo tekniki washa kumetereza jayira nayitse. Rayon Sports tubyemeze byanyabyo ko ibyo yakoze bigarura muri kuruse neza yemye kurusha indire zitandukanye niyabaye. Ushobora gutwara igikombe ubundi babyizutse za amakipe abari muri iyo range cyangwa se amakipe akomeye buri iyo kipe yose muri championat nta kipe ni mutatega police nibyo ntigipfa gutsinda Rayon ntigipfa gutsinda APR biba bigoye ariko nundi iyo match igiye kuba twese tuzi ko ari match ikomeye tuzi ko ari match igoye ndavuga ngo APR ko yatsinze Sunrise mu ijoro ryari ryabanje umunsi wari wabanje ave ya match ya Rayon yari pressure kuri Rayon kuko yo gutsinda polisi bita byumvikana ko ni decisive niyo mpamvu no muri fazare abantu benshi byarabatunguye fazare polisi yaratsinye Rayon Sports iratsinda urumva rero kuba gutwara igikombe cya shampiyona biba bigusaba kugira ngo utsinde ayo ma ekipe manini ya umuntu yatekereza ko ari ku gikombe none ukabasha no kubona resulta nk'iyo ngiyo kuri ekipe nk'iyo ngiyo ko itazagaruka muri faze retour uvuga ngo asigaye nko mu Rayon Sports match zigiye gukurikiraho ni Etoile ikahita igira match ya Musanze ikahita igira match ya Sunrise muri izo zose turavuga ngo hari iziguye zirimo ariko nta nimwe nge nawe dushaka kuvuga yuko ingana na match yabo bagomba gukina ikipe ya polisi ikintu gihari ni n'akantu keza kari strategique kuri iyo muri gahunda yo gukomeza kwirukanka nyuma y'ikipe ya APR cyane ko babizi ko mistake ari yose n'akarambo umugani w'abagabo aha reka none tugendere ku byabaye mu mukino nyirizina tutagiye ku nyingo zose ntitugaruke yenda kumusifurire ariko tugaruke ku byishimo byasaze Eritienne Ngaruvumbu watsinda gitego cya Rayon Sports cya mbere ku munsi w'ejo kuri kufura nziza cyane yinjiye imifite imbaraga ijyamo araserebura celebration n'abakinnyi bagenzi be hafi y'abafana ariko nyuma ahagarara wenyine abwira abafotografa tuko mu ndebe uko hari indi celebration babikiye araserebura fuka umunwa urutoki rumwe arushyira hejuru mu misaya ni celebration itari nshya mu maso yawe n'ayanje ku bantu barebye igikombe cy'Afrika barabibonye ikipe y'igihugu ya Congo yari bobe na Chancel Mbemba bari kuri imindirimbo bibarize igihugu barabikoze nubwo baje n'ubundi gusezererwa kuri umukino ariko nanone mu bayobozi ba Congo barimo n'umuvugizi wa guverinoma ya Congo witwa Muyaya nawe yagaragaye ari kumwe n'abandi bayobozi bakora iyo geste ifite igisuguro kivuga kiti mucecetse batwica mu burasirazuba bwa Congo nkawe uzi celebration uburyo zikorwa umuntu afite ibyishimo aba ari out of control ibyishimo biramutwara akaba yakora n'ikintu atatekereje niko bimeze kuri Ruvumu ntabwo ari ikintu yatekereje cyangwa ni ikintu yari yapanze urakoze Max ni ikibazo cyiza kandi ni n'ingingo inagoye kwivuga bitewe na situation ko ikiri mbisi kandi ireba ifiteho bihure n'igihugu cyacu cy'u Rwanda uburyo wenda abakongomani bane babitekerezamo nubwo twebwe iri ya leta tuzi ukuri guhari uko wenda tutazwumye ko turi involved muri ibyo ngibyo ntekereza ko arimo mubyegeze n'uburemere bukomere cyangwa se byabaye binini byagutse abantu bakabifata ukundi ko wari utanze urugero muri Congo ariko nahoze mbona n'aba bahungu ba Simba amini ba Young Africans babazahirwa baratsinze bakoreye celebration nk'iyo ngiyo ubundi mu buzima busanzwe mbere ko tuza wenda ku bya Ruvumbu guserebura akenshi na kenshi muri umukinnyi umukinnyi
akura celebration ijanye n'amaranga mutima cyose nakantu yumva nyine ka akamurimo guko rije bona bipanga byo akavuga kandi uyu munsi ndaza guselebura gutya cyangwa se ndaza guselebura gutya baje tubona kenshi ukabona ba Ronaldo bafite babaze celebration zabo zirafashe kubasha kubyibuka ubundi tega kumbwire mato donc noyena no gutabikinye professional normal ariko kinyo mpira yego buriya kububasha gutsinda igitego ukibuka gukora celebration wapanze buriya icyo kintu kiba ari kinini kinini cyane ubundi igitego uzarebe ari ukuntu bango iyo umuntu atsinze igitego a celebrate donc ahita ajya we donc ahita nyine ucelebrate ibintu utapanze ubundi rero bakishimo kura mu t-shirt ukabarya umuntu inzara ukaba wakwiruka nka stade ukayimaranga kandi wari wananiwe baraga zagushiranye ariko iyo urengejeho ikintu nka kiri donc nka celebrate ikintu gihora gipanze watekereje byo kiba ari ikintu kinini cyane birakorwa kandi sinubwa mbere nda tubonye ibintu birimo ishu ziri political abakinyi wenda babikora twagiye tubibona nk'ibyo twa byaba drogba twagiye tubona mitsi yatambutse bagira nk'ubutumwa batanga mu bintu biri politike kuri ruvumbu rero ndashaka kubihuza gutya ariko ruvumbu nzinga no mukongomani famiye ye uretse uwe uri mu Rwanda abandi bose bari muri Kongo niho bari niho batuye niho ubuzima bwa buri munsi y'abana umugore famiye yindi kandi uyu ni umuntu uziko uri mu gihugu nibyo Kinshasa ntago ibyo bintu bihari kuko biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo ariko aganira na famiye yagiye kureba televiziyo areba ibintu byo muri Kongo donc ama machati ama groupe ya WhatsApp abantu baganira ndetse niyo ekipe nationale abakinyi barimo arimo ba generation ye kandi nyabo ba meshakeria barakinanye na za channel iki byose muze mu abantu baganira mu buzima bwa buri munsi hari ikintu cyumvikana cyangwa ari ikintu gihari cyumvikanisha kwitwereke ruvumu nzinga kujya muri mudi imwe n'abakinyi ba ekipe nationale ya Kongo cyane ko nawe w'ikipe y'igihugu biroroshye ndetse niyo famiye baganira uko njye mbibona ntago navuga ko ari ibintu byamugwiririye n'ibyishimo ahubwo ni ibintu yari yapanze ko ari buze kuza gukora je fais bien ariko muri context njye numva gutya context njye mbyumvamo numva ko ibyo bintu yari yabipanze ariko ari ibintu yapanze gukora mu isura cyangwa se nkuvuga ati baba bagenzi banjye barabikoze muri Cameroon amene muri Cote d'Ivoire ari abandi bari kubikora nange reka mbikore bitewe nuko nyine ibyo bintu birahari muri Kongo kandi umukongomani ntaba ari njyusigara akabikora nkawe ku giti cye ariko simbona ko ruvumbu yaba yabikoze yatumwe sometimes akaba yanabikoze atabihaye valeur yo kuvuga ngo ibintu ngiye kubikora kandi hari ukuntu bihuzwe n'u Rwanda nubwo atari byo n'imitsi ndi kunyumva neza ndi kukumva Nubu wenda duvuga urugero Shadow Max abantu twese turi abanyarwanda turi proud y'u Rwanda abaye nk'ikintu runaka wenda buri nk'umu gihugu icyo kintu wenda bari kugihuza nacyo turetse kubeshanya mbere yuko wenda niyo tuvuge niyo wenda tuvuge ni uri muri Kongo n'urugereka ntangira urugero muri Kongo ntabwo biri buze gusaba ngo byageze kuri famiye ya Jado Max cyangwa ya Eme cyangwa se indi muntu runaka kugira ngo bafite kwifatanya n'igihugu ko ikintu cyitwa don patriotism ni ikintu abantu benshi nyine baba donc nibere bonka guhera bagisangira ubuyobozi bwose bw'ibanza bagiye gukundisha igihugu kugira nyine ubaye umuntu mukuru donc kubikora njyewe si byo mbonamo ikibazo bo ni ikibazo deja kuko ni bifite meaning itari yo ku gihugu cy'u Rwanda ari ukuntu nyine bituma abantu bitiranya amakuru bakavuga ngo wenda u Rwanda bishobora kuba ari gusupportinga abantu bari gukora ibyo bintu mu burasirazuba bwa Congo which is totally wrong ibintu bitari byo ibyo bintu bifite valeur biraremereye ukuriye celebration ariko kuba byagera ku rwego rwo kuvuga ngo uyu muntu ahubwo wenda tuve nka guverinoma ya Congo cyangwa se abandi bantu bafite aho bahuriye n'ibyo bintu batekereje bati ahantu twacisha amasaza ya nyayo ni uguhamagara ruvumbu cyangwa se ubwira ruvumbu ngo ukore ibi bintu kuko ari we mukinnyi wa mbere mu Rwanda bakabigenza bari cyose oya simbibona gutyo ko ari umuntu watumwe kubikora ahubwo njye ndi kubibona nk'umukongomani uzi situation iri muri Congo none na domaine arimo yo kuba umukinnyi wa football hari abandi babikoze kandi no muri generation yabo bameshakeria sibyo bakabikora nakavuga ati why not ntakwifatanya nantuza kuko ntekereza ko iyo ataza gutsinda igitego trust me ntiyari buze kubikora kandi ruvumbu kandi ruvumbu ni umuntu munini ku buryo yatatsinda igitego niyo ntuza yanayikora anabishate
ya nafata ni foto akayifoto ari mu cyumba akaba ari buze no kwiza ku posting nk'umuntu uri Kigali ahubwo nyine no kuvuga ati abantu baririmba indirimbo kandi twengende muri club nta hantu twaririmba indirimbo y'igihugu aho gutangira message ndi gucelebrate kwa kundi umuntu afata baraka yibika akerekana ko umugore atwitekeze mu nda cyasagatamira igikumwe avuga ko umugore wari konsa n'uko nyine ari amacelebration abantu bakora bigarara kuba bayapanze icyo nemera cyo nuko ruvumbu ni ibintu ari yapanze bagomba kubikora ariko nago mbibona in terms yo kuvuga ngo ni umuntu wavuze ngo ndi mu Rwanda reka mbumvishe ko nange mfite imitekerereze nemera ko ibintu biri kuba muri Congo donc nyine bikorwa n'abanyarwanda nk'umuntu uri Kigali iyo view ya iyo avi yawe irumvikana ariko se ugendeye kuri iyo avi yawe ushobora kuvuga ko ari santash nta nyine nta kosa afite ariko se ubundi nagari cyo nshaka kumvikanisha ikosa rihari buriya reka nkwereke Max kuba wenda ashaka ko ari nk'umuntu wenda mufitanye ikibazo ntaza nka kwibasira wenda cyatse nkavuga nk'ikintu runaka wenda mvuga ngo ndi kumusupportinga cyangwa n'ikindi kintu ntabwo bikwiye ko bimukomerekeje ndavuga ngo ni kosa kuko ni ikintu twebwe tutemeranya nacyo nk'abanyarwanda ko bigikwiye nyine ko tuzi ko ari ikinyoma we nawe akaba yabikora ariko icyo nshaka kumvikanisha ni ikintu kivuga ngo uwitwa Eritier Luvungu ibintu ni amakosa akwiye no gusabira imbabazi cyangwa se bikagera n'ukundi kuntu abandi bantu bakagira uko babyinterpreta ariko icyo ntabona ni ukuvuga ngo guverinoma ya Congo Repubulika iharanira demokarasi ya Congo yamaze Luvungu iramukoresha igikoresha kuko ari ikintu nabanje kuvuga yego bumve ko uyu muntu ni umukongomani ntabwo ari umunyarwanda nicyo kintu wenda abantu bakwiye kubanza gusobanukirwa Nanyo kubaza ngo kuri Twitter nahoze ndimo ndasoma poste yashyizweho n'umuntu ntago nabwigita ko ari fiable ariko ku isaha y'isaa 5:06 uyu munsi witwa Mugenzi Felix mu Gifaransa yapostinze ngo selon les sources fiables le joueur congolais Eritier Luvungu a reçu 55 000 dollars en espèces du régime de Tshisekedi pour utiliser cette posture inutile dans sa célébration. Il a dit so wazalendo il doit quitter le sol rwandais. No kuvuga mu gifaransa wenda abantu batacyumva biravuga ngo amakuru yizewe avuga ko uyu mukinnyi w'umukongomani Eritier Luvungu yakiri mu 55 by'amadolari bivuye ku butegetsi bwa Tshisekedi kugira ngo akoreshe impagararo cyangwa se kuri ya izira geste yakoze inutile ubwo bari dafite agaciro mu guserebura kwiwe ahita mwita nyine ngo wazalendo ngagomba kuva ku butaka bw'u Rwanda ibintu nk'ibyo birashoboka ko amafaranga ashobora gukoresha ikintu tatekereje uyu Felix ntago twamwizera ariko nanone wemera ko amafaranga ashobora gukora ikintu biteranyije na patriotisme nka kiri akaba yagikora bivuze ngo yaba ari faute lourde afate rero niyo mpamvu nago mu buzima bwa nyinshi sho guhakana source y'ikintu no amenye amakuru umuntu afite source cyangwa afite yanjye yizewe ko ayiwe biba yari byo hari source zishobora gukonfirma ibyo bintu na ngo ibyo byaba bikonfirma cya kintu navuga ngo ntatekereza ko Luvungu yaba yakoze kuko icyo ngicyo cyo cyaba kiri grave kurushaho ari umuntu wakiriye amafaranga runaka guverinoma yamutekerejeho kugira ngo abashe yempozwe nubwo icyo ni kintu gishobora kuba kicabaho ashobora gukora nk'iriya geste abantu bakabavuga ati ati umuntu ahubwo akoze ikintu utatekerezaga bakaba bamuhamagara kuvuga ati edashobora guhura n'ikibazo bishobora kugenda gutya reka tumusapotinge yumve ko aduha agaciro ibyo yakoze ari nayo mpamvu njyewe muri ibyo byose byabaye muri aya makosa Luvungu yakoze ibyo bintu bigomba kuba binarenza siporo kandi ni ibintu bishyize ziri politiko gusa mbona uko njya mbibona mbona dufite ubuyobozi bukuru bw'igihugu bureba kure cyane kandi bufata umwanzuro ukwiye niyo mpamvu yishe mbona bibuze kurangira ibo bagomba kuyihandoringa ariko njye mbibona nka eme mbona reka tureke Luvungu kindira Rayon Sports yego reka tuvuge Luvungu w'umukongomani wakoze geste ku butaka bw'u Rwanda nk'ubu kandi iyo geste izwi kandi iharabika igihugu njye ko ibya mbere mbibona njye nshobora kubyinterepretamo yuko aha hantu ashobora kuvamo umutego umutego uteye utya mu myumvire yanjye mu bwenge bwanjye ko byumva ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu hari
Max arukuntu ushobora ku ari arukuntu ushobora gukora nk'ikintu ariko ntagambiriye kureba donc nashaka ku kugira ngo mite nk'ukoroga biri direct ariko nshaka kureba reaction ya kugira ngo wende igira iki confirm ndagwa nk'urugero nk'ubu ngubu iyo biza kubera impu muri Congo cyangwa se nk'andi hantu umuntu twa ruvumure ntiyari gusohoka muri stade wenda wasanga abantu bari kumugirira nabi bakamukubita bakamugira gute ariko mu masaha ya kare rwose mu masaha y'isatse nari mfite amakuru yuko uretse nda perezida wa Rayon Sports bavugaye na Ruvu nawe ndi muri urahamagara Ruvu mukamubwire ngo bite ibi n'ibi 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 bikwereka ko njye nkwana uko mbitekereza nda mu rwego rwo kubihandoringa ibi bintu sindi kujya inama cyangwa se kuko navuze ngo abantu baturebera ni abantu b'inararibonye b'abahanga ariko njye numva mu myumvire yanjye nashaka uburyo iki kintu kiba hando ndimo wenda singa ngo bari gukina ariko nanone abantu bahita basubiza Ruvumbo muri Congo dore impamvu hari abantu bashobora kwita interpreter bati kuba uwitweretse Ruvumbo nzinga ko zira geste abantu bataze nabo byaturutse n'impamvu n'iki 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 bakahita bamwirukana bigaragaje ko uyu muntu ateyiwe mu gihuru urumva donc ndabizi nicyo kongo abantu muri Congo benshi bahita batekereza umuntu wese ushyira muri logique atavata ati ni confirmation yuko ibyo tuvuga ari byo aba bantu Ruvumbo arababwiye kuko ari abarimo rero bahise bamujugunya cyane ni mutari kumva iyo kote iyo kote ndayumva none sasa ntuvuga nari kose ku rundi ruhande abaye kuko umuntu ari umuntu wende watumwe ari umuntu ushobora kuba yabisubiramo byo byaba handled gute niyo mpamvu bisaba ko abantu bari buze kuba bari buze kwicara bagatekereza bati iki kintu turagihandoringa gute kuko ushobora kuba ati reka tumureke ntacyo bitwaye kugira ngo abantu bataza kugira ngo ibintu byadukomerekeje cyane nubwo twakomeretse kuko batubeshyeye ariko ubu ntabwo bifata intama zo kudukomeretsa ahubwo babifata intama ziri kuvuga ngo aba bantu niho kwitabaza ngo n'abandi bakongomani bari aho ngaho mu gihugu cy'u Rwanda mwete mwumva yuko muri gutekerezwa guhira Ruvumbo aha ngaha ni kuba wakorewe geste kandi tuzi ko urana nk'ubu ngubu hari ibibazo aho wenda nko muri isi ya Congo za Goma ariko abaturage ushoboye kwambuka Max araza aribuka araza hantu za Rusizi amine za Rubavu agaha agasubira muri Congo ni iki byo hari ukuntu twebwe duhandoringa iyo situation yacu uko nabibonye kuko nk'abantu batishinje ikosa bazi ko nyine ntakiri kuba uretse guharabika iyo image y'igihugu abantu bashaka kwerekana ngo ibi n'ibi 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 niyo mpamvu njye mu myumvire yanjye numva ko kuri ukavuga ati naje ku butaka bw'u Rwanda abantu muri Congo abantu bazakisha saa tatu bataha ni gutya rero aha eme hari izo bita aspect sportive cyangwa se aspect politique agomba gufatwa muri aspect sportive ubuntu kuvuga Ferwafa instead of ribu cyangwa se nabandi bafite uko babireba nta kwiye guhanwa bya sportif kurusha guhanwa wenda bijyanye n'ibindi kubera ko urugero Edinson Cavani izo geste yarazikoze arabakinnyi mu Budage bakoze celebration ya Mein Kampf ya Hitler Adolf icyo gihe bahanwe mu buryo wenda bwa sport urabona kwiguhanwa subundi cyangwa ni umuntu wo kuganirizwa bikarangira nta muntu waharabika igihugu aribo yitwaje yuko ari wenda ku expose iby'ikindi gihugu kiba baturukamo ngo birangire gutya gusenya niko mbyumva kuko njye ibyo yakoze mbifata nko guharabika u Rwanda kubitewe n'ikira geste bivuze yaba yumva nyine ari ibyishimo bimusanze kandi noneho saa tanu purisi ko yongeye no kubikoranya bigaragara ko ari ikintu cyari kimumurimo ku mutima ntihazagire ubeshya buriya iyo aspect iri politiki idahari nabo bane ntabwo bari buze kuza guhanga kuko football ahubwo ufite ivanga na politiki ariko rero ahubwo siporo na politiki ni cyo kintu kiri gukora ko nimba hari uburyo abantu bavuga bati nka Korea zombi ishobora guhurira mu irushanwa runaka zigakina kandi nta kindi kintu gishobora kuba cyazihuza n'urugero tuzi bino bihugu byabaga muri leta zimwe z'abasoviyeti wenda hari ibyagiye bikorogana ariko bibera muri football bikaba byakina football ikaba yaba nk'inzira nk'imwe mu nzira yo kugira ngo wenda ibe yatanga nk'iyo mesaje abihagira ibikemuka byakagombye kuba ari ibintu njye nakunda iyo biza kuba ari ibintu byanyabyo kuko wenda yari kuba ati ndashaka kwigira umuntu ushaka kuba wenda nka bizwi ko koko ko hari iki hari intambara abo bantu baba bari gukora ibi n'ibi mu gihe rero tuzi ko ibyo bintu bidahari
donc birahita byitwa guharabika kuba rero guharabika uko byagenda kose ari bigomba kugera kuko ari bigomba kumubera ingaruka sinzi wenda ko leta ofisieroma simbona leta ofisieroma ifata nk'iya mbere ka ikavuga ngo twenge duhamye ngo umuntu ngo twabonye mu muri match ngo Serbia yakore ibi nibi kuko ari ukuntu nyine football basete inzindo byo kuvuga ngo twebwe muri football igomba kwera muri football ni cyana mu babo nekereza ko cyabaho in terms iri sportif cyangwa muri yo aspect sportif yo kuvuga ngo twebwe kwicaye hano kuri federation cyangwa se de Young Sport ubwo yiricaye ubwayo ibonye umukinnyi wabo yagaragaje discipline idakwiye wenda turamuhagaritse dupanze gusetsa amatezero nawe bitewe n'impamvu runaka n'uburi niyo byana basho ko wenda moyo influence iri politique ariko wafata umwanzuro byanditse biri officiel sinekereza ko yaba ari umuntu ari nk'itangazo wenda turutse muri president cyangwa tangi wenda nka muri primate cyase n'ahandi hantu runaka acha semwe na mubanye namahaka ndi kubona nubundi icyari cyo cyose officiel Roma cyatangazwa muri buri sportif cyatangazwa hena nka Lyon Sport cyangwa se federation ariko cyane cyane Lyon Sport niri muri iri mu ye plus yo kuba yabatse nyuma yo kwicara tukaganira no twahereke rufumbo nzenga bitewe n'ibyabaye kandi koko tuye tutemera wenda dufasha umuntu wo gutandukana nawe nyine mu guhanwa the same case naho handi tuvuga byakwitwa nk'ibiri sportif nubwo hataburamo kuba habaye kwetervina kwa kuri politiki mpamya neza ko umwanzuro wose ubuze kuza gufata biraza kugira aho bihurira cyane cyane n'izo niyo esperi politiki ariko no gutangazwa cyatse kumenya ngo desizi iragenda gutya ikazi ya esperi sportive reka ngushimire cyane ku mwanya uduhaye meni ibizi ni Emeni Yibizi n'umunyamakuru wa Fine FM atubwiye byinshi uko abyumva n'umunyamakuru muhanga yaguhaye ibisobanuro nk'ibi ngibi akaguha aviziwe ni aviziwe rwose afite uburenganzira nk'umunyamakuru zo kuba yabivuga mu buhanga bwiwe ntago tubitindaho bwo dutegereje wenda niba Rayon Sport cyangwa se ubuyobozi bwa Ligue cyangwa Ferwafa buza gutangaza igifitanye isano na step ya kabiri kuri ibi bya RTE Nzingaruvumbo ka dusoreze muri Rayon Sport muri Rayon Sport murabizi ko uwitwa Rwatubyaye Abdul yagiye atabwiye ikipe ko yerekeje mu ikipe FC Shikupi byatangiye ubwo yaburaga atarangizaga match ku mukino ikipe ya Rayon Sport yasezerewemo na polisi mu mikino y'intwari yagiye atarangije match byitwa kavunitse ariko atagenda komereza muri Turkiya w'ikipe ya FC Shkupi muri Macedoine du Nord yarimo iritoreza amaze rero kugirayo havuzwa amagambo menshi rwatubyasaba abanyarwanda kureba ibareba ariko Rayon Sport yari yatsikamiye ivuga ko itagomba kumurekura mu gihe hadatanzwe ibihumbi 60 by'amadolari byaje kurangira rero Rayon Sport ndetse n'ikipe ya FC Shkupi bumvikanye ibihumbi 32 by'amadolari y'Amerika ani hafi miliyoni 30 ne hafi nazingahe zirenga 35 havaho rero ibihumbi 2 by'amadolari nk'imisoro Rayon Sport icyo ne amafaranga byahise bifasha Rayon Sport gukemura bimwe mu bibazo byayo birimo kwishyura ideni rya risigaye ry'umutoza Kayiranga Baptiste bishyura kandi ideni rya risigaye ry'umutoza Francis Christian Haringingo ayo yose barayishyura Rayon Sport ubu ngubu ntago hari ingingo ya Batista ntabwo bakishyuza dore ko yabishyuraga mu byiciro ariko yarasigaye yose Rayon Sport yayishyuye Rayon Sport rero yateyiwe rimwe irasinyo nebyiri uti uretse hari ingingo ndetse na Batista niki yakindi nk'inyungu Rayon Sport yagize nk'uko twa twababwiye tuti Rayon Sport ishora ko ifite inyungu cyane kuba rwatubyagiye nubwo imuhombye nk'umukinnyi ariko en termes financiers Rayon Sport hari izindi nyungu igize zirimo nizo gutuma yabashije kubona uburyo bwo kuba ihita isinyisha amasezerano umuzamu wayo Hadime Ndiaye akaba yasabaga Rayon Sport miliyoni 20 z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 2 byumvikana ko ibi ubwabyo automatically bijya guhita bikemuka umuzamu mwiza igiciro cyiza mu gihe cy'imyaka 2 of course amaze kurangiza nyine amasezerano y'amezi 6 yari yarasinyiye ikipe ya Rayon Sport n'umuzamu maze kugaragaza ko ari ku rwego rwo hejuru cyane reka nihute reka mabwire ko uyu munsi mu gitondo nibwo havubyutse inkuru y'akababaro yuko umukinnyi wa mbere muri marato ku isi witwa Kelvin Kiptum
ndetse n'umutoza we Gervais Hakizimana ukomuka mu Rwanda bahitanywe n'impanuka y'imodoka mu gihugu nyine n'ubundi cya Kenya. Uyu mugabo usanzwe ari umuntu anyarikiye ubutumwa, ni umuntu wakinnye mu marushanwa nk'aya ngaya amamarato, amarushanwa yo gusiganwa ku maguru. Ambwiye ko atari uwa mbere wapfuye n'ubundi mu rupfu rutunguranye ariko rudasobanutse rutavuga neza nyirizina, kuko niba ari impanuka nyamanuka. Mu magambo yanyanikiye ati ntabwo n'ubundi ntunguwe n'urupfu rwa Kevin Kiptum ndetse n'umutoza we Gervais Hakizimana ukomoka mu Rwanda. Ati uburyo bwonyine bwari guhagarika agahigo kiwe yari kuzashyiraho kandi k'amasaha abiri birashoboka ko kwari ugupfa. Arangije aravuga ati yaje kuraha agahigo gafitwe n'umunyakenya mugenzi we Eliud Kipchoge. Ati yaba camp ya Kipchoge n'abandi barabizi neza ko ibyo bakora byose byari bigoye ko bakomeza kugereranya Kipchoge ndetse n'unyakwigendera Kevin Kiptum. Ati hari ikintu kimeze nk'iki, something similar happened to another 24 years old Kenyan super talent Samuel Wanjiru, who died at the start of a remarkable career. Wanjiru's death first was ruled as an accident, only to be found out it was an homicide. No kuvuga hari ngo byabaye kuri mugenzi w'umunyakenya wari ufite imyaka 24 n'ubundi witwaga Samuel Wanjiru, nawe warutangiye carrière yiwe agaragaje urwego rwo hejuru cyane ndetse warunafite kuzagaragara neza. Urupfu rwe bigaragara ko yapfuye bisanzwe, ariko nyuma ibyari impanuka bigaragara ko byari iyicwa, no kuvuga yishwe. Ati umusore w'imyaka 24 yitabije Imana ubwo yari yiteguye imikino ibiri Olympic, cyangwa se nk'umuntu nyine umeze neza muri Olympics ebyiri zikurikira, ariko apfa atabigezeho. Ati rero urupfu rwa Kelvin Kiptum ndetse na Gervais Hakizimana ntabwo ngo rutunguye. Yanditse ati Kiptum and Gervais' death doesn't surprise me at all. This is after a running media video that you can find in Google search, which asked as the video title, is Kevin Kiptum bad for running? No kuvuga ntago ngo byamutunguye kubera ko hari video itembera isa nkaho ugiye muri Google ifite umutwe igira iti ese koko nibyo Kevin Kiptum ati ni umuntu nyine mubi cyane, apana mubi like mubi apana mubi muri Febres mubi nyine like ukaze umuntu ukaze cyane mu gusiganwa. So uwo muntu amaze kunyandikira ubwo butumwa namubajije ati waramutse mu Cyongereza, arambwira ati twabuze umunyarwanda rukomeye mu butoza bw'imikino ngororamubiri kabisa. Ati namubwira ati nabimenye ni inkuru yigezeho bibabaje. Ndangije nsubiramo namubaza nti iyi butumwa unyandikiye bishatse kuvuga ko Kelvin Kiptum n'umutoza watumye akora aka gahigo bagiriwe ishyari bituma bicwa? Mu magambo yambwiye ati yego. Nta bintu byinshi nabivugaho, ariko mu makuru ahari bivugwa ko abafasha aba hafi ndetse n'uwitwa Eliud Kipchoge bari batewe ubwoba n'uyu musore muto cyane Kelvin Kiptum. Kelvin Kiptum ni umusore wari washyizeho agahigo, niwe wa mbere ni ukuvuga niwe wa mbere mu gusiganwa marato, niwe wari warashyizeho agahigo. Ni umusore avutse tariki ebyiri z'ukwezi kwa 12 ahitwa Keio muri Kenya mu 1999. Impanuka ikaba yabereye ahitwa Kiptagat mu gihugu cya Kenya, aho uyu musore yatozwaga n'uyu munyarwanda Gervais Hakizimana kuva muri 2023 nyine kugeza magingo ya ngaya. Akaba umwaka ushize ndetse na magingo ya ngaya uyu munyakwigendera ari we wari uwa mbere, urumva. Akaba abaye kandi mu maratona wa kabiri w'umunyakenya witabye Imana, dore ko yanatwaye London Marathon ya 2023, anatwara Valence Marathon ya 2022. Akaba ari umusore warukomeye cyane ku rwego rw'uko bikomeye cyane. Akaba ari umupapa rero usize umugore n'abana be babiri, akaba yitorezaga ahitwa Chepkorio, hari n'ubundi
mu gihugu cya Kenya tariki 18 z'ukwezi kwa 10 nibwo Kelvin Kiptum yakoze icyo bita yatsinze Chicago Marathon mu cyo bita Professional Men's Division and set anashyiraho record yo gukora marato mu masaha 2 n'amasegonda 35. Ibyo bintu bundi muri marato ntago byigeze bibaho na gato cyane. Marato igizwe n'ibirometero 42 na metero 195. Ibyo rero kubikora aba ari ibintu bundi wumva ko nyine bikomeye. Imana imwakire mubayo dukomeze ndetse n'umuryango w'umutoza we umunyarwanda umwe rukumbi warukomeye we watoje umukinnyi ukomeye hanze y'u Rwanda yakwigendera Gervais Hakizimana. Mu gikombe cya Afrika ntago mbigarukaho cyane. Icyagarutsweho cyane nuko ikipe y'igihugu ya Côte d'Ivoire les éléphants ikipe yakoze amateka akomeye cyane itwara igikombe cya Afrika itsinze Nigeria. Ikipe ikaba yerukaga igikombe cya Afrika muri 2015 yarirangajwe imbere na Serge Aurier ku munsi wejo umukino ukomeye wa nyuma nahamya kandi nawo umukino wa mbere yari itsinze muri rushanwa ko indi mikino yarayinganyije. So itwaye neza itwara igikombe cya Afrika kibaye cya gatatu nyine itwaye mu mateka yayo n'umukino n'imikino yakinnye mu matsinda yitwara nabi ndetse binangombwa kubirukana n'uwo n'umutoza wayo Jean-Louis Marigasse ibintu nk'ibyo uyu mutoza wa w'ikipe y'ugu ya Côte d'Ivoire yahise asimburwa n'umutoza Emerson Sae urumva nyuma y'uko nyine Jean-Louis Marigasse yirukanywe uyu mugabo warutoje bwa mbere abahesheje igikombe ikipe y'ugu ya Côte d'Ivoire imwisura nziza neza isa ibikoze rero Côte d'Ivoire nkuko Portugal yabikoze itwara yero nubundi iyo aho bitandukaniye Portugal ntago ari yakirushanwa ryari ryakiriwe n'u Faransa bwahabwaga n'amahirwe Nigeria yahabwaga amahirwe za Misiri za Senegal za Maroc zakubiswe rugikubita rwose birangira nyine Côte d'Ivoire ikoze amateka yarabanje yarazamutse bivuye mu matsinda nka 3e meilleur perdant. Hari byinshi hano kuri M Sport TV muzajya mubona ubusesenguzi bwinshi turi kumwe n'abantu tuhamagara kuri telefone dusoma message zabo ibyo byose anga kuri M Sport TV uzabasha kugenda ubibona ugomba kudukurikira kandi kuri Instagram kadukurikira no kuri Twitter hose turahari mugiye kandi nanone n'izindi nkuru zishya zigiye ziboneka tuzaganiraho ahangaha mu buryo butandukanye n'ibitekerezo byanyu by'inkuru mwifuza ko twakora abantu twatumira tukaganira nabo bari legend muri sport zitandukanye muri comment hasi ugomba kubyandika ariko urubanza ukore subscribe reka ngushimire cyane wowe uduhaye umwanya wawe kuva mu ntangiriro kugeza aka kanya ni EM Sport TV giwe nitwa Jado Max reka ngushimire cyane Eric uburi kuri kamera atuma amashusho n'amajwi bibageraho neza cyane mugire ibihe byiza.